Kristo akuzwa abavandimwe tugeze kwa gatatu na kabiri z'ukwezi kwa gatatu amasomo tuzirikana nayo kugumya kudufasha kumva neza ko igisibo ari n'igihe cyo kurushaho gusobanukirwa n'ibyo twemera cyane cyane kurushaho kumva urukundo rw'Imana igitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwa 49 guhera ku muntu wa 15 niho dusanga isomo tugiye kuzikanaho no munsi ariko iryo somo nako riri kumwe na cya kindi bita indirimbo y'umugaragu uhoraho indirimbo ya kabiri indirimbo ya umugaragu uhoraho noneho nuko kuvuga amagambo tugiye kumva na amagambo yabwiwe umugaragu uhoraho ubwo yamwoherezaga amubwira ubutumwa agomba gukora kuri twa Kristo umugaragu uhoraho nta wundi ni Yesu wenyine nta wundi nyine wahabwe uyu mugani wa ibitekerezo byavugaga aratubwira rero uyu munsi guhora habuza atya igihe cy'ubutoneshwe naragusubije ku munsi wo gukizwa naragutabaye ndaguhanga kugenera kuvugurura isezerano nagiranye n'imbaga nyamwinshi kugira ngo byutse igihugu maze nsubize iminani y'abari barayinyatswe ifunga zazibwire nti nimusohoke n'abari mu mwijima nti nimujye ahabona agakomeza rero ikintu gikomeye cyane ahangaha ni uko agasana tubwira ko habaho igihe cy'ubutoneshwe hakabaho n'umunsi wo gukizwa igisibo ni igihe gikomeye cyane cy'ubutoneshwe kuko buri wese aba yifuza kugandukira Imana no kurushaho kuyegera ubutoneshwe si ukubera ko tuba twabaye wenda beza kurushaho ariko mu gusenga no mu gusiba no mu gufasha bagenzi bacu tuba turi kurushaho kugenda turushaho kwegera Imana uko twegera Imana rero niko natwe ishaka kutugira urumuri rw'amahanga tukabaho kuvugurura isezerano ry'Imana tukaba ariko dushobora kubwira amahanga ndetse tukabwirana na n'imfungwa ngo nimusohoke imfungwa abafunze mu bitekerezo abafungiwe mu bwoba abafungiye mu ihagarika mutima abafungiwe mu bujiji abafungiye mu buroko bw'ibyaha ariko akaba n'abafunzwe nyine mu magereza bisanzwe baba ringana cyangwa se batarengana icyifuzo cy'Imana uko bose basohoka uvuga ngo gusohoka mbere na mbese uvuga ngo sohotse mu buroko ariko muri buri mutima aba ukamuha kwigenga umuntu ashobora kuba nafunzwe byagiye bigaragara kenshi ariko ugasanga afite ubwenge buruta n'uri hanze kubera ko mutima we yamaze kwiyunga n'Imana umutima we zihugurana na bagenzi be ibindi byo akavuga ati binyine bigomba kubaho ariko yewe umutima wanjye urabohotse iri jambo rikagasoza ritwumvisha ukuntu ibi bigirwa umugaragu w'Imana ubabara bituganisha cyane cyane mu kurushaho kumva uburyo ibyo byose Imana yabikoze kubera kudukunda uvuga ngo hari biba muri isi Imana yohereje umwana wayo kubera kwidukunda cyane yemera imibabaro yose yaciyemo kubera urukundo Imana idufitiye anakatubwira ati rero mubonereho ko umugore ntashobora kugira umwana yonza ariko bisigaye baho da Imana yavuga ati naho yamwibagirwa naho byaba yewe sinzigera nkwibagirwa nkunda ko ubwo ni Siyoni ibwirwa no muryango w'Imana ariko noho ni wowe ku giti cyawe ati naho byaba ko umubyeyi w'umuntu yagirwa umwana we yewe sinzigera nkwibagirwa n'amagambo meza cyane yo gutwemesha by'urukundo rw'Imana ari igitangaza amagambo akubwira ngo Imana uko waba uri kose Imana ibyo waba urimo byose ntabwo Imana ishobora na rimwe kukwibagirwa kubera ko nta kunyumva iyo adashobora kwibagirwa umwana we hari ibintu bituya dukunda gutekerezaho burya iyo umwana abaye ikirara igitekerezo cya mbere cy'umubyeyi si ukuvuga ngo nagenda ahiriyo ngiyo nagenda abiyo ngiyo igitekerezo cya mbere cy'umubyeyi ngo uwajya kumushakashaka ubwo ngubwo ni umubyeyi usanzwe ariko no mu buzima bwa kiliziya iyo abacu babaye ibirara mbese bagiye nko mu bintu by'ubuhakanyi muri kiliziya icyo gihe dr ababwira ati se
tugomba gukora ikintu ngo n'umwana wabaye ikirara ikintu cya mbere kirizikora ni ukujya kumugarura mu muryango byo nyine nibyo byo higisibo bikorwa cyane cyane muri za peretensiya zinyuranye hirya no hino n'amasakramenti agenda atangwa gahunda no kuvuga ngo nawe undi wumva ko ari kure tujye kumushakisha nawe agaruke aze mu bushyo bw'Imana gukorera uko utibagirwa umwana tubona muri ivanjiri aho umwana yabikirara igihe sinshobora kwibagirwa bibaho na rimwe kubera ko nakwanditse mu kiganza cyawe kandi mpora nkuzirikana wiyumve ko uyu munsi uri uwo mutoni w'Imana ibyo waba warakoze byose aho waba uri hose wikwiheba kuko ntibigeze uhanagurwa mu kiganza cy'Imana ikiganza cy'Imana nicyo wanditsemo ubwo ari cyo wanditsemo rero nta gishobora kukigukuramo na kimwe kuko nyine wanditse muri iyo kiganza cy'Imana kwariko muri iyo kiganza cy'Imana rero nibyo tugenda dusanga no muri isomo ry'ivanjiri Yezu afite ukuntu abisobanura isomo ry'ivanjiri Yezu utangiye impaka urabona amazi gukiza nyine amazi gukiza ya wa mu wabo ndi wari wavutse yaramugaye amazi kumukiza ukiye ko cya Bethesda ni mutwe wa gatanu 5:33 amazi kumukiza ukiye ko cya Bethesda noneho habutse ikibazo cy'impaka hagati y'abaye n'abakuru b'umuryango amwe mu magambo meza cyane tubwirwa hano ni intero ivuga ngo kugeza ubu data arakora nanjye ngakora kuvuga ngo Imana iracyagumya kurema kuvuga ngo na Yezu aragumya gukora kuvuga ngo niyo munsi cyamuzanye aragikomeza mu mutima wanjye no mu bandi bantu bose cyo dusabwa rero ni ukumutega amatwi kugira ngo uwo murimo ari gukora wo kuwuzuzwa data arakora nanjye ngakora koko dukingura imitima yacu twakire uwo murimo w'Imana ukomeye Imana iri kugumya kurema Imana irakurema kuri uno munsi bundi bushya Imana iri kurema abo bana bari kuvuka Imana iri kurema abanyabwenge Imana iri kurema abahanga Imana iri kurema abihaye Imana bashya Imana ifite ukuntu iri kugenda irema ariko n'ibyari mushobora kugenda ibivugurura nawe ishobora kukuvugurira kugira ikiremwa gishya rero kubera ko Yezu ngo yita ko ari umwana w'Imana ngo byarakazaga abayahudi umuntu yabyumva ariko twebwe turi twenyine turabizi ko Yezu ari umwana w'Imana niba ari umwana w'Imana kuko ngo data arakora nanjye ngakora emera gusa nyine nyagasana akora icyo ashaka akavuga rero agumya kutwumvisha ko we nk'umwana afite ububasha ahabwa na se ko icyo se akora nawe ashobora kugikora ariko amagambo nk'aya yabwiye n'abigishwa be ati ibyo nkoranamwe muzabikora ndetse muzarushaho kuko ngiye kwa data ni ukuvuga ngo ubwo bubasha n'izo mbaraga yabihaye kiliziya ye ariko nawe wabatijwe mu rwego rwawe ubwo bubasha ufite ukuntu wabihawe arakomeza avuga ati uko data azura abapfuye kandi akabeshaho ni nako n'umwana ashobora kubigenza atyo kuzura abapfuye muri gihe hari abantu benshi abapfuye bavugwa ahangaha ntabwo ari abapfuye bageze mu gitaka ntibarya abantu bapfuye bahagaze babandi bafata icyiza bakakita ikibi ikibi bakakita icyiza imibereho yabo ugasanga ubuzima bwabo nyine bwarabaho ubuzima bwo kurangara no kurindagira abo ngabo barapfuye bapfuye bahagaze ni babandi bageze ahantu ho kwiheba ku buryo nyine wabaho nta mupfuye inukira abantu bose barabona ko ubuzima bwabo bwamaze kurangira ariko bo bazi neza ko ari bo bahagaze neza ibi bintu byo birirwa bikora no bakarusha bakabisimbuza ibyiza abo nibo bapfuye bahagaze Yezu ngo ashobora kuzura ariko nawe muvandimwe ushobora kuzura wo kugira umwegere ukamubwira uti inzira urimo ntabwo ari inzira inyura Imana ntabwo ari inzira Imana ishaka burya nawe uba uri kumuzura ngo data rero wo mu ijuru afite ububasha kandi ubwo bubasha afite yabuhaye na mwana bukaba ari uwo gutanga ubugingo kandi ubugingo buhoraho rero dushimire nyagasani kubera urwo rukundo yagaragaje muri Yezu Kristo noneho Yezu Kristo akemera kwitanga kugira ngo twe dushobore kubaho dushimire nyagasani kubera ubwo buzima aduha muri Yezu Kristo ubwo bugingo buhoraho maze kuri uyu munsi
dusabe nyine ko ubwo bugingo bagenda bwigaragaza muri twebwe butuganisha ku munsi mukuru wa Pasika ngo uko data yifite nk'ubugingo inako yahaye mwana kwigira nk'ubugingo turabizi kandi ubwo bugingo nyine mwana abo abantu bose ari kudaho mu masakramentu cyane cyane impuhwe z'Imana yimvuga gusa penitensia zitangwa muri bino bihe ariko ari kuduha muri ukarisiya duhabwa ari kuduha mu bantu bakivandimwe aho sagenda yashyira muri twebwe ubwo bugingo bw'Imana ngiye bikira Maria turi kwitegura guhimbaza kuri uyu wa gatandatu ku munsi mukuru wa Annonciation atube hafi adufashe kwakira iyo nkuru nziza maze tuvuganire